Aha ni mu kagari ka Murinja mu murenge wa Kigoma ni mu karere ka Nyanza. Umvikanye inkuru y'incamugongo iyo umugabo utashye mu masaha nimugoroba ari kumwe n'umugore we, nyamari ngo bakaza gutangirwa n'insoresore byatumye ngo baza kugirana amakimbirane n'umugabo witwa Muhutu Evariste. Uyu musore ngo akaza gufata inkoni akazimukubita, ibyatumye ngo abaturage baza kubakiza buri wese ngo aza gutahiwe. Umugore wa nyakwigendera mu rukerera rwa mu gitondo ngo yaje gukubitwa n'inkuba, abonye umugabo we ngo uko yakaryamye atongiye kubyuka, ahubwo ngo agasanga yamaze kuhasiga ubuzima. Ibyo akeka ko ngo yaba ari inkoni yakubiswe n'uyu musore witwa Tuyisenge Eri warayimukubise inkoni mu masaha nimugoroba. Ibintu birababaje nyakwigendera uriya ngo yaravuye kwipimisha n'umugabo n'umugore we igahomba hangije baca muri ndaburaye bigurira ibigori ngo bagiye kubaka. Barangije baje bageze hirya ahangaha hirya akagari gatoya, yego ahura n'uwo mugizi wa nabi ayimukubita mwene hano mumuza mu musaya, noneho ahita afata n'umugore we amukubitiye mwene hano mu nda. Hano yagiye iminsi maze na uretse kubona ikunda kwikina n'utwana nk'utu nta n'umuntu yagiriraga nabi. Kore gupfa ko nyine yarapfuye ariko birababaje tibye ko ntari nahari ariko genda byumvise bisanze iwanjye nsanga n'urugomo ko numvise bambwira ngo yamukubise ngo n'uwakanywa ntago yanywa na mugenzi we ibyo aba ni bya bindi gusangamo abakubita ashikuza igiti cy'ikigereveriya arakibakubita ariko abantu barabakiza barataha. Bageze mu rugo rero uwo mugabo araryama bigeze nka saa cyenda n'igice nibwo batangaje ko yitabye Imana. Abaturage batuye muri aka kagari ka Murinja bavuga ko ngo ibyabaye ari amahano akomeye cyane, aho bifuza ko ngo umurambo wa nyakwigendera wakorerwa isuzuma maze hakamenyekana nimba koko yazize izi nkoni yakubiswe n'uyu musore witwa Tuyisenge Eri akazakurikiranwa n'amategeko. Iyo bicitse byaba ari amahirwe kuri twebwe ko n'abana tubyirura cyangwa natwe mu bwacu biratwangiza, ni ukuvuga ngo nago nabishyiraho komateri cyane mvuga ngo ibi bintu bimeze gushyira gucya kuko ubu tuvugana ushobora kuvuga icyo nasubiramo n'ejo umuntu akimbaza nkagisubiramo bibaye byiza zacika burundu. Dusanze yarazize inkoni iyo umuntu yashyikirijwe ubutabera twebwe tuba twarangije inshingano yacu ni ukumufata tukamushyikiriza ubutabera, hanyuma ubutabera nabwo bugafata icyemezo bitewe n'uko n'icyemezo muganga aba yatanze. Ntibagahishira ibintu bibi bakabikurikirana, inzego zikabikurikirana bihagije kuko biranababaje. Murasaba iki ko bigabanuka? Nyine ni ukubikaza, ni ukubikaza umuntu ugize uwahohotera bakamufata bakarecyo bamukoresha nabo bakamuhana by'intangaza. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kigoma Mukanaganzwa Brigitte avugana na BTN TV yatubwiye ko ngo umurambo wa nyakwigendera kugeza kuri ubu ngo wajyanwe mu bitaro kugira ngo ukorerwe isuzuma. Nakoze inkuru twayimenye mu masaha 10 z'igitondo ariko ni kese mu by'ukuri yabaye mu masaha moya z'ijoro ry'ijoro ryakeye ubwo umugore n'umugabo bari mu muhanda bagenda, hanyuma umwana w'umusore nawe ari mu muhanda ku igare, birashoboka ko bashobora kuba bagenze nawe mu muhanda hakazamo intonganya ko ngo yari agiye no kubagonga igihe bari mu muhanda. Iyo kuwihaniye arahanwa akananwa kurusha uko yakagombye kubaza kujya mu nzego z'ubutabera nayo zikamuha ubutabera. Muri aka kagari ka Murinja hakunze kumvikana impfu za hato na hato, ariko akenshi na kenshi ugasanga zikunze guterwa n'urugomo ndetse n'amakimbirane akunze kuhagaragara, ariko akenshi na kenshi agaterwa n'inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge zikunze kugaragara muri aka gace. Iyi ni BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni, ahandi ni mu kagari ka Murinja uri umugabo ukekwa gukubitwa inkoni maze bikarangira ahasize ubuzima. Aha ni mu murenge wa Kigoma ndi mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.
ni muri centre y'ubucuruzi ya Gakenye aho usanga abaturage banyuranamo n'ibinyabiziga baza gutega imodoka bakavuga ko bitewe no kuba nta gari hari bazitegera mu muhanda rwagati bikaba biteza impanuka ndetse n'akajagari kubera ko muri centre hategera abantu benshi baturuka mu bice bitandukanye by'igihugu munyarimo ikibazo nk'uko mubibona amubona ni wo bita gari ya Gakenye ibigatuma nari ahantu hatuye kandi ibinyabiziga byinshi imodoka zose zijya mu majyaruguru cyangwa ziva mu majyaruguru zihurira hano ugasanga akajagari murabona ko hano hari isoko rikomeye iyo isoko ryaremye urujya n'uruza rw'imodoka n'abaturage bishobora guteza impanuka ingaruka tugira ni uko ndaho tubonaho twugama umuzigo ndubonaho utereka ni si ndagari hari byateza n'impanuka mu buryo bw'abantu bari benshi biba biparitse mu muhanda abantu bari kubyigana iri mu muhanda imodoka y'ikamyo cy'ubutare yafatiyeho yabakubita mu bapfa mwese gare kubidari bidutera igihombo imvura yagwa ikatunyagira kubera ingorane n'imbogamizi bahura nazo batega imodoka muri iyi santire y'ubucuruzi ya Gakenke aba baturage barasaba ko hakuba kwa gare yabugenewe bazajya bazitegeramo kugira ngo bareke kujya bategera mu muhanda rwagati kubera ko ariho zihagarara ngo nyine natwe twifuza iterambere kuba twabona gare mu buryo bwihuse turashaka ubuvugizi kuko aduhereza gare bayubaka cyo twase ubuyobozi ni uko bwadufasha rwose tukamenya abana ko Gakenke ni umujyi ukamenya indi miti nayo ukagira ibyangombwa bihagije hakabaho gare cyangwa icyari cy'ikintu mu Gakenke ni gare kugira ngo ibinyabiziga byose bibone uko byagira gute byakora mu ituze mudufashe mwakora ubuvugizi Gakenke rwose natwe tukagira gare uko ubona bimeze gutya nta bwiherero urabibona nawe umuntu ashatse kwihagarika nawe yakwihagarika icyo ni ikibazo ariko gari habaye byose byabaho turasaba ngo gare bayubakire baduhe ubufasha bayubakire umuyobozi wungirije w'akarere ka Gakenke ushinzwe iterambere ry'ubukungu bwana Niyonsenga Aime Francois aravuga ko iki kibazo abaturage bagaragaza kimaze iminsi gusa ngo ubuyobozi bw'akarere burimo kwishakamo ubushobozi no kuvugana n'abafatanyabikorwa kugira ngo iki kibazo cya gare yo muri centre ya Gakenke kibe cyakemuka mu bigaragara iki kibazo kimaze iminsi ariko ni ikibazo gisaba ubushobozi ariko cyane cyane ugasanga kuko ari ibikorwa biba bisaba ubucuruzi bigaragara ko ari by'ubucuruzi ugasanga ahanini ubundi byagombye kugirwamo uruhare n'abikorera icya mbere rero twakoze nk'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke ni ukugira ngo dushishikarize abikorera tunahereye ku ba Gakenke kugira ngo turebe yuko bagira uruhare mu kubaka iyi gare bisa naho byagoranye ariko hari intambwe akarere kamaze gutera iya mbere nuko kegereye umufatanyabikorwa Jari Holding Company Limited iki kibazo turakiganira ndetse bagira no ku rwego rwo kuza kugira ubutaka bagura mu karere ka Gakenke ubwo butaka bwaguzwe yaje kugaragara yuko butakubakwaho gare kuko ari butoya noneho bagera aho bagaragaza bumva yuko habonetse gare yakubakwa intambwe ya kabiri yatewe kugira ngo ubuyobozi bw'akarere bubarure aho hantu kuko hari amazu y'ubucuruzi aho agaciro kayo dushyizeho umugenagaciro yagaragaje yuko ayo mazu kugira ngo aveho bisaba ko hatangwa ubushobozi busaga gato miliyoni 152 ayo mafaranga ni menshi ariko ubu ibiganiro bihari turi kuganira n'uyu mufatanyabikorwa kugira ngo turebe yuko yakwemera kuko hafite ikibanza ayo mafaranga abe yayongeraho ariko nibidakunda turateganya yuko mu ngengo y'imari y'umwaka utaha ayo mafaranga azashyirwamo kugira ngo turebe yuko iki kibazo akarere ka Gakenke kagikura ukurikije iby'abaturage bategera imodoka muri iyi santire ya Gakenke ndetse n'iby'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke buvuga bose icyo bahurizaho ni uko iki kibazo cya gare kimaze igihe kitari gito kivugwa abaturage ndetse n'abakorera ubucuruzi butandukanye muri iyi santire ya Gakenke bakavuga ko bagiye bizezwa kenshi ko hagiye kuba kwa gare maze bagategereza bagaheba dore ko ngo hashize imyaka isaga icumi babwirwa ko uwo mushinga wo kuba kagare ugiye gushyirwa mu bikorwa nyamara ngo bagategereza amasa agahera mu kirere bibuka ko hashize nk'imyaka icumi bavuga ko bagiye kutwakira gare ariko twarategereje amasa yaheze mu kirere Gasto Nirembere BTN TV ngo iki nawe baraguterura
kuri motora bakaguterura kuri motora bakayishyira hasi bakayitwara baraguterura kuki kuri motora uryamye ariko bakayishyira hasi bakayitwara kuva ku rutindo rwa mugera uza hano hari indiri ikomeye ugiye rero kabuga hariya higa ujya gitebwe ho n'imodoka bayitera mu buye ku manywa yihango abakora ubu bujura basa nk'abashize isoni ndetse n'ubwoba aho badatinya guterura umuntu kuri matera yiryamyeho ngo bakamushyira ku itaka hasigaye inzu ye bakayeza ibi kandi ngo bakabikora ku manywa yihango izuba riva ari nabyo biherutse kuba kuri uyu muturage witwa Nkomeje aho ngo baherutse kumwiba imifuka ibiri y'ibishyimbo avuye kubisarura aho ngo yarabituye ku muhanda agiye gusaba amazi yagaruka agasanga ngo ibi bishyimbo babiteruranye n'igare byari bipakiyeho njyewe naraje Fitisambu mpinga nyakaboda. Nsarura ibishyimbo ndabizana byari mu murama mu dufuka tubiri twasimo. Ndaza imparika hano ni muri uyu mudugudu nihiga gato nyimara guparika igare ngiye kunywa y'amazi. Nsanga ibishyimbo babikuye ku igare barabijyanye. Ndeza kuza mpamagara wa muvandimwe mwanyi ni ko bantwari ibishyimbo. Ati hubwi huti gukurikira ibishyimbo igare ndaririba. Hahita azamuka. Nasanze ibishyimbo mwa Sipiriyani haruguru hari icyo. Urumva kandi ntabwo twigize tubona umuntu ubyikoreye. Nyarubuye ifite ahantu hitwa Mungoriye. Nyarubuye ifite n'indiri y'ubusa nta mugore urimo ugwije imyaka 30. Ni bato n'urubyiruko bavuye hanze mu majyepfo yeye hose. Nyarubuye n'umudugudu w'isambu. Ngo bagerageza kwicungira umutekano ariko n'ubundi bikanga bikaba iby'ubusaba bajura bagakomeza kwiyongera akaba ariyo mpamvu basaba ko muri aka gace hakwiye kuba hashyirwa inzego zo hejuru zikabafasha gucunga umutekano njyewe icyo numva cyakorwa ufatiye kuri Nyarubuye ugafatira n'ahandi umutekano abaturage baragucunga ariko nanone nta muntu uzakura umuntu mu nzu ngo amubuze gukora icyo yagakoze icyo agakozwe leta nishyiraho izindi mbaraga ikikomeye rero muri byose twebwe baduha n'abapolisi ariko abapolisi ntabwo bazarinda aba baturage twumva byibuze mu muhanda haka umutekano w'abasirikare ariko byibuze bari benshi bagacaracara muri imihanda yacu mubwibwira Kagame mumubwira muti hagurutse ingabo hagurutse abasore bafite imbaraga baze kageyo maze hasigaye byose bizarangira umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Busetsa bwana Twagirimana Jean Damascene avuga ko iki kibazo cy'ubujura gisa nk'ikimaze gucogora muri aka kagari dore ko ngo n'abafashwe bahita bashyikirizwa inzego zibishinzwe ngo zikabasha kuba zabakurikirana ikiriho ugaragaweho cyangwa se uvuzweho ubwo bujura arakurikiranwa n'inzego zibishinzwe agafatwa ubwo barimo gukekwa akajyanwa aho bagomba kumujyana kugira ngo ajye kubazwa niba ibyo arimo gukekeragwa koko ari byo abo bigaragaye horo cyangwa se bavuzwe muri iyo kese barafatwa bakajyanwa mugera bakajya kubazwa niba cyangwa se bakajya gukurikiranwa niba ibyo bakekwaho ari byo naho ubundi gisa n'ubujura cyo kisa n'icyagabanutse nta cyari kigihari ibiyobyabwenge bitandukanye usanga bishyirwa ku isonga kuko inkomoko y'ubu bujura bavuga ko bukabije gusa abandi nanone nabo bakavuga ko umubare munini w'abaturage batandukanye bagaragara muri aka gace badafite icyo gukora baturutse mu bice bitandukanye nabyo ngo bishobora kuba intandaro y'ubu bujura Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.